dore amakuru mashyashya utaramenya. Ayo makuru wari uyazi ngo buri kantu na buri nguni ngo bagiye kwigira muri Amerika. Handashyaze none ikinyamakuru cyitwa Bloomberg Billionaires, iki ni ikinyamakuru cyandika ku basitari n'ibyamamare. Iki ntabwo cyakuvuga ko utaramamara ntibibaho. Ikinyamakuru rero cyavuze ko ababurikano na buri nguni ngo bagiye kwigira muri Amerika, ngo cyabimenye gite? Nyine nk'uko ubizi nyine aba bahungu nabo baragafashe, kuko ntabwo cyakumenya utaragafata. None se nawe abahungu batangiye ejo bundi bafite abasaba 111,000 kugira ngo byumve neza, hera kuri imwe utangire ubare. Nujya ku 111 utaranywa amazi menya ko ukomeye. Sasa rero Bloomberg Billionaires ivuga yuko ngo abahungu ngo bagiye kwigira muri Amerika, ngo reka ngo amakuru yose ngo bayarangije, ngo ntayo basigaje inyuma, ngo yose yose ko bayavuze ngaho ngo uzamuyango ngaho ngo banyambo basaro ngo yose bayabirinduye, ngo ni ukuvuga ngo bagomba kwigira muri Amerika ngo tugizasi. Ariko se Trump uri hariya nawe ngo abimukira ngo bagiye kuvugana ngo amenye ibyabo ko bimeze ngo abohereze iwabo atuma bagerayo. Reka ndebe aba bahungu nabo ngo ntiboroshye, ngo dore ngo mu minsi yashize ngo bagize batyo ngo bifatira ku 2 miliyoni ngo bemeza ko bagomba kwigira Texas muri Amerika. Ariko ikibabaje nacyo uwo mugambi ngo bawufata Trump yaratoga nyine inzara zayo zikigendwa nitiki ngo bari barayikatishije. Ariko ngo Trump nawe muri iyi minsi ngo yari yakarungu ngo abemo cyane ntibavugana. Ureka na buri nguni se na Trump baramuca muri ihumye biragenda gute? Ko nzi ko nawe atoroshye ha ntawamenye reka tuyeho uko bigenda. Gusa nk'iyi ngiyi Bloomberg Millionaires ikomeza kuvuga yuko buri kantu na buri nguni ngo bagiye gukomereza ibikorwa byabo muri Amerika, aho komedi yabo ngo igiye gukomera igafata inguni zose ngo z'isi ngo bakagafata ye ngo bakagashikamira nk'uko nyine ngo byatangiye inaha. Kandi makuru nayo ngo ari mashyashya ngo ni uko ngo aba bahungu ngo barangije no kugura y'inzu, nkumva ko n'ubundi nta gisibye n'ubundi bagiye kwimanukira ngo baratwika ubundi ngo basige hashya, ngo niko bimeze ngo bagomba gutwika ngo bagasiga hashya. Urabizi ko nyine aba bahungu batangiye nyine ejo bundi bagerageza uko bashoboye kose ngo barebe ko kafatwa. Ngo kamaze gufatwa rero ngo babonye bagomba kwigendera ngo bakajya kubona ahantu uko bimeze, ngo dore ko taguma ahantu hamwe. Ikinyamakuru kibivuga ngo kivuga yuko ngo aba bahungu ngo batajya batanu ngo ntibishoboka. Kandi koko ese nk'uko biganye uburyo ngo bariganye umuhungu yafashe umwe ngo amuzana mu mujyi uriya ngo bakuntu bimeze ngo buri kantu yiberaga mu Ruhango ngo hano hepfo mu majyepfo buri nguni nawe inguni yenguye ngo yari i Kigali aravuga ati ese sha tiwazamuka tukahatwika kureba n'ubundi ari hahandi. Buri kantu ngo ahita azamuka yihuta ngo bahita bahatwika ngo harashye ngo hamaze gushya abantu bose ngo baremera. None ubu rero amakuru mashyashya nuko ngo bagiye kwimanukira ngo bagatwika ngo bagasiga hashya ngo hadashya se. None se umwana w'isiti yagafashe yawe ngo ni iki gutwika ngo ni ugukaba bakaba kafashwe gacukwaho. Ikinyamakuru cyavuga yuko ngo nyuma yuko baguze itike y'indege
ngo byatangiye kubana amazi n'ifu ngo bikabacanga ariko ngo hakabura gato ngo babireke ariko ngo kuko bari bamaze kugura y'inzu muri Amerika ngo bana yishyuye bumva bitakunda ngo Trump akimara gutorwa ngo bahiye amazi mu birenge byabyuza mu ngofero pe uri kantesha kiriyanzo tuguze na Trump uraha umva bimucyatangiye kubafisha uburiza birukankana n'inkoni turayeba amaduti uri ngo ninyo mwangu nawe Kigali ati witonde sha tikarafashwe tinzakwereka munsi wo kugenda ngo ntago uramenyekana ariko none vuba hangahanga bakimanuke abandi nabo bakibyumva ngo nuwo uri mu madeni ngo batangiye kwishyuza ese utazatugenda nko gacukwa n'icyakora ngo nibyo ngo bahise babikemura utanga te cyane ngo bahise ngo batwishyura kugira ngo bazamanuke nta cyasha n'iki n'iki batwika umva nyine na ntago waba mu gihugu ujyana amadeni ntibibaho ugomba kwishyura byose ubundi ugatwika ukimanukira buri kantu rero na buri nguni aba ni abasore batoya amafaranga bari afashe rwose hega hadashya se ntakundi wowe se uracyabara bya bihumbi nakubwiye ubu ntabwo uranywa amazi ibihumbi 11 kongeraho ibihumbi 100 ni byinshi ntabwo ari akantu kivugwa rimwe reka reka niyo mpamvu burya iyo ubona umuntu yarakuze cyane aba yarakuze najya kuruhuka ngo nange uruhuke ntibibaho ngo nange narahutse ngo nagiye nko ku kivu urahiva ko wajya ku kivu wakoze iki ngubungubu ngo ngiye Dubai ngo ntakundi ugurisha inzu ukajya Dubai ntibibaho utazakora ikosa iyo ujya kuruhuka wakoze akana abahungu rero ngo bagiye gufata ubutemi ikirere ngo bigiye itegezasi mu mujyi udeka naho bazaba udereka inzu ngo banayeguze ngo byararangiye ngo ubu ngubu rwose ni inzu ngo yaranabonetse ngo byarahwanye ese aho ngo nahagiye itegezasi bazakomeza babane cyangwa kazafatwa ariko ntabwo bazakomeza kuko hari abadiru nyinshi iyo ukomeje inshuro nyinshi twayikundaga ariko baraducitse ntawamenya tegisasirega ni amahanga ntabwo ari nk'inaha ariko nyine reka turebe uko bizagenda babanze badufate indege nibagira wenda bazatuvugisha ntawamenya tuzatureba noneho uko bizaba bimeze bazajya bakorana n'abahanzi bakomeye